Hayigwe data we, ariko bose aretse gukunda amafaranga ntabwo yoba mu kirenga abandi. Ariko si bana yanjye, nzajya nizengurukaho, nizengurukeho, mve mu gikoni njye gutashya, mve gutashya njye guteka. Ariko si ibindi ntabwo byavamo da. Esike amafaranga bazayamuhambana, eh? Bite nguyu mwana we yandegetse kujya ndamujyana no ku ishuri, uretse amaze gusiba gatatu, nzareba ubwenge azabukura yawe. Undi nzajya ndava hano mujyane iyo hepfo ku mwendo mpaka ngo yige ko ndize, ntabwo ndi umuntu kandi nabaye n'icyamamare mu koza amasahani. We Nzigi! Pereza Kagara. Nzigi! Ngwino hano wa mujinga. Yesu we, sindiyumvishe undi mbe ndi kwitotombya, sinawe rero arumvirizaga karenze isi. Ura mu bibazo gusa wagira ngo. Karame boss, Mesiye Kaganga, komera ariko. Bimeze bite sha? Ni sawa. Ahubwo ko njya nguhamagara ngumva sinzi ibintu urimo, uri mu biki? Boss, njyewe sinakubeshya pe, reka nkubwize ukuntu akazi kano kagiye kunzigama imvune neza, umugongo gwasamye gwa umva gwarangaye. Kakuvunye gute se? Kakuvunye gute? Nese reba, ndava mu gikoni njye koza amasahani, njyana umunyeshuri ku ishuri, nasingwi bose wangabanyije ku kazi mu 40,000 umbemba, kuraho 5 umbeze 35, ayo 5 yongeranye usa n'undi mukozi. Ariko akazi kano rwose ni ukuri nazasubira mu cyaro narashaje pe. Noneho ugerageje kuvuga ijambo rizima. Ni ukuri pe. Okay, nta kibazo, reka mu minsi mike ndaguzaniye umukozi wo kugufasha, wo kujya atunganya umwana, Ubyigeho ajya amujyana pe. no ku ishuri, sibyo? Sawa. Nose ndadukemura kuba urazana undi mukozi. Sawa. Asante sana, Mungu akubariki. Najua bari none se wandanye umwana mani ko mbona umukozi wanjye mu rugo biri kugenda nabi rwose. Koza arimo kujya guteka, koza abana, akagera ku ishuri, kandi arabizi ibibazo nagize mu rugo rwose. Ahubwo nagira ngo ndangire umwana basi wo kujya ajyana umwana wanjye ku ishuri, aho ni ibibazo rwose. Mama we uzi ko byagiye, ubwo sinzi naho byakunda mani. Ubwo muri make nyine ukeneye, none se ubu nyine nazakunze kuvuga ndi ngengeneye umuntu wo kugira ngo yawe. Ngengeneye umuntu wo kujya ayita ku mwana wanjye, mbega akamujyana ku ishuri, akamuha kwa dovare, tukaba turi twose tu. Reka ndani bavuga gushakira kure, nta nanjye ibyo nabikora bipfa kuba ari akazi. Wabikora? Kuri Imana da, kandi ibi bingana bikora no mu buryo kugira ngo ngufashe kugira, kuko urabizi ibibazo byabaye, ni ibibazo byo twese byadutunga. Kubera ko Byarabaye, man. gupfisha madamu, ubona gupfisha madamu byo gupfisha madamu ungana kuri aba ari ibintu bibabaje cyane. Byarabaye mani. Naho ubundi wowe niba basi niba uri tayari nkambwira. Njyewe ndi tayari, nambwiye n'aka kanya twajya gukora, ko nda akazi ko mfite muri iyi minsi, njye twajya no gukora kabisa. Aho tugende. Izina ry'Imana, oh, naba ngize Imana singabona akazi Aho katurengeje. aho tugende rero. Ubwo tugende no kumbwira ibyo guhembwa, niba uri guhembwa gute? Mbo erega ngenda yica ku muntu wita ku mwana wanjye, basi kuba yaramubya ku buryo umwana wanjye basi byagera igihe akibagirwa vuba biriya bibazo byabaye. Ibyo nabyo bifite no byose. Kuzamuviramo ingaruka ageze mu bukuru. Cyane, buriya bintu birakota cyane. Rero narica ku muntu wo kwita ku mwana wanjye, akamukoresha ka dovare. Ubwo ni ubwo. Dovare du bisanzwe. Oh, akimuvana ku ishuri. Akajya ahita yikora kabisa. Ibyo Bo ndabizi. Warangiza ukamwambika, ukamugaburira. Ibyo Niko byose kazi gusa. no kumwitaho, naho no ubundi kumwoza. Mu gikoni ho harimo ubishinzwe. Harimo ubishinzwe. Harimo ubishinzwe. Ariko nabyo ngenda nabikora byose. Ntabwo nakuvunisha na Joe, ntabwo nakuvunisha. Biva nta kibazo kabisa. Ntabwo nakuvunisha. Ubwo njye ni ukwita ku mwana, ngamukoresha, ngamwoza, ngamugaburira, nganamukoresha biriya byivuze byose, yego, ngamukoresha ubwo byose ngabimenya ihumura rwose, ibyo bibara ko byarangiye. Kandi buriya njye n'umwana naretse agira umuco cyane. Ibyo rero nibyo nshaka. Uhumura rero ibyo, uwo ni njyewe. Umwana akagira isheja rwose. Ni ukuri kw'Imana pe. Twajya gutangira akazi se? Akazi wagatangira. Tugende rwose, nta kibazo, sawa sawa. Ni ukuvuga ngo rero ndikumva sha ngiye kukwigisha ikintu bitaga imibare mu giswahili, nibyo twitaga article défini. Article défini urayizi? Subiramo: article défini. Vuga cyane article, vuga cyane article défini, vuga cyane. Hajya bakwitaga Eroyi. Aha njye rero ni njye mwarimu mushyashya uzajya kwigisha. None nangwite hano iwanyu mu rugo, kuko siko yarambwiye ati nze njye ndakumenya. Ubwo nawe rero nuko umbera umwana muga, mwana ugize ute, umwana mwiza, umwana ugize ute, umwana mwiza. Bigamije avuze nabe ubu nabe abilo bilo Eroyi we. Mbo twagiye, none tugiye kwiga ikintu bitaga imibare, sibyo? Uzi kubara? Uzi kubara? Ati twagereka ibyo duheraho. Ndumvise imibare, ibyongereza n'ibiswahili n'ibishinwa, ibintu byose ndenda kwiga, sibyo? Twagiye, ibintu ngiye ngenda ndavuga usubiremo, siko bimeze? Twagiye, rimwe. Oya, ibyo ndavuga urajya wasubiramo, sibyo? Rimwe. Kabiri. Wowe urajya wasubira mu byo ndavuga, siko? Twagiye, rimwe. Kabiri. Uvuga a. A. I. I. U. U. O. O. E. E. Rimwe. Kabiri. None reka tubwire ibya uko ndavuga, sibyo? Niko urajya urasubiramo, sibyo? Twagiye, none twagiye, rimwe. Kabiri. Vuga a. A. I. I. U. U. Rimwe. Rimwe, kabiri. Ye, numva ko ubikoze, ndumva ko ubikoze. Twagiye, rimwe. Kabiri. One. Two. Umushenzi uzafata koko isi kurangiza akazi akamburuza iyo ndakanzana ngo nze ngo ngwigishe umwana ni vide mu mutwe, ndakintu kibere bagaya ni amazi, ubwenge agerageye koga burazika mu kivu cyangwa ateka moto buratoga. None ngo munyumve ni izina ry'Imana, ndavuga ngo vuga rimwe. Kabiri. Kiri no guseka ni izina ry'Imana. Vuga soleil. Soleil. Rosine, ange. Ange. Rimwe. Shanga mbwa, vuga rimwe, vuga rimwe. Rimwe. None se twagiye, kabiri. Kabiri. Gatatu. Gatatu. Kane, gatanu. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Aha numva noneho ko utangiye kuba umwana muzima. Twagiye, one. Two. Oya, one. Two. Wowe ibyo ndavuga urasubira mu rimwe. Rimwe. Kabiri. Kabiri. One. Nashobora igitangaza rwose si kwigisha. Mbona none ni ukuvuga ngo ikintu tugezeho, ngo turebe hano handitse ngo iki? Nzomera umbwire, hano handitse, soma mbwire. Ntawe uzi gusoma? Soma kandi ibyo bitabo tubireke. Kumva twagiye, ugiye isiko naza umbwire ati njye none namenye kubara, ntajo yanyigishije kugira ute? Yamwe njye nitwa nde? Avuga cyane ariko ijwi rirekure, wisanzure, wibohore. Nitwa nde? Najua. Cyangwa Mr. Najua. Kavamaha. Nge. Kanyamuki. Neza. Kanyamugi, kanyamuki. Kanyamugi. Kanyamahanga, kanyamuki, kanyamaki. Kanyamahanga. Sawa sawa. Mbona noneho tujye mu nzu, manze njye kukugaburira, sibyo? Noneho turakomeza twiga, sibyo? Aya ndayajya. Ozame cukula oza. Hose none arangubita. Noneho ibiryo bye byo nateze nzize natinze guhisha, aramena amabuno n'inyoni muke. Oza. Cukura ola nibagiwe. Oh. Ibyo byari biri guhumurana, mbura ngo nawe arahumuzaga ndagaca. Ozambe. Ariko niba kwaje amabonye ugate. Urakoze, ibite byanyu. Nyogeza Bose agasahani. Yaguhaye akazi kawe kumva gatandukanye n'akanjye. Nyogeza amasahani. Ntibakubwiye ngo ujye urigisha uriya mwana? Ugomba kumwigisha ukamumesera, njye ndi uwo mu gikoni. Muzi mbonye ibintu biri gupfa, none mbirebere gutya bipfe. Oya, Bipfapfana. Ibintu ndago. Nimwe biri gukeka. Azi ko watuma binaka. Nimwe biri gukeka, mba ngomba kuza ngareba ngo ati Ndabibwira boss. Mbese Ariko ngo mbese harimo nakonye. Ibite byawe mwa. Wareka ngumva niba Ibite byawe buriya kuri kumvangira njye. Ese Rwose ndakuvangira yarambwiye ngo inshingano zawe ni zo mu gikoni no kumesa utwenda twa hato na hato. Nanjye Bagushinga umwana. arambwira ati najua inshingano zawe nizo Yego. kumenya ngo umwana ameze ute, Yego. ameze ute, ariko nanone wabona biri Ariko mu ngombwa gikoni ukinyabya mu bitarimo. gikoni, mbonye biri ngombwa ubwo rero ninyabijemo kuko Ibi byari bintu ngombwa. oya, Nyuma nanjye y'amasaha ndabibwira boss, ndabibwira. Ubu mu biki? Sinkubwiye ko Uru rugo rero tuzarubanamo gute ko Ntabwo mbishaka rero tutumvikana kumvogera mu gikoni. Oya bana, nje ndaga bari sawa, itonde ngezere utanizo utanga utahazi mbona mweto ndebere nawe imbwa. Ujye urumva ukuri, njye ndaza mu masahani, nawe ujye mu masahani. Kanze sha, kanze sha. Inshingano zawe ziraba Yihore sha, tumbane boro zawe. Nyacya nshingano sinjye Rorera. Ninjye wakagusabiye. Hazohi. Ubwo bukoye buretse. Ese iroyi imeze sawa se? Dore noneho turakomeza kwiga, urikumva ari ryo somo bita kurya, sibyo? Buriya iyo aba yaje gutya, ava gutya, buriya gutya aba ari amakosa, kuko iyo ufata ibyo amazi ukagira gutya, urikumva ukadutemagura, ukaduponda, ukabona kurya, urikumva? Oya, gutya sibyo. Ufata ibiryo, urabona ukuntu umfashe ifoke, reba ko mfashe ikanya burya ukabi kanze nguhereke n'utu dusimba twose uba wagiye uratureka uzi wowe. Udusimba twose uri kureka dore kuri kariya kanyabwoya utakarya, kuri kariya kanyabwoya ngomba kuryohagira itoto, sibyo? Ukabyibuha, ngomba kukugaburira ngakwitaho, ukabyibuha, ukarya itoto, ukabona ibiryo ku gihe, ukumva, kandi ukarya ugahaga, ku buryo noneho isuka azajya araza agasanga wabyibushye, sibyo? Ukarya ugahaga, ukarya ibiryo byinshi cyane. Niko ngomba kurya ugahaga, sibyo? Reka bana, ikindi kintu nakubwira, kuko umucaho uri kwiza kurikiza amana we, ariko nganze kubwira, sibyo? Ako kantu sakagukorera, sibyo? Dore nako kanyabwoya, kanyabwoya arashishuye zuma rwose, uratukura, dore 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 agasimba gakurosha katakurya zihinduye imirishyo. Ni bibi kujya ufata ifoke gutya, sibyo? Hangiza ukaringaniza neza ku muceri, urwumva, ugerageza ikuru kujya ku ruhande, ugahita umanuramo gutya, ukagira gutya, ugaterura hafi hasi utameneka. Dore mwana. Turi gukina, sibyo? Reka noneho, reka tureke gukina, tubanze tujye, noneho turakina nyuma, sibyo? Urumva, reka ngeze, reka ngeze. Ndajya kwikinira agatenesi no gutwara akamoto, ariko shaka cyiza mbere kujyana, mbere kuzana agatenesi. No turajya turakina, urumva, gukina guseka abandi bari kuba bari ibyana byo mu bakire. Zana turebe, wese zana nkwereke, ngiye kwereka akintu tugiye gukina, sibyo? Zana nkwereke, shyira wowe, shyira hano, shyira, rekura, rekura, ni wowe akintu tugiye gukina, sibyo? Koramo ngwereke, koramo, koramo. Gutya ukozemo kangahe? Gutya ukozemo kangahe? Rimwe. Zamura ngwereke, zamura ngwereke. Uzamura, ijya, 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 ese ese ongera ujye, ujye, wabonye ako gakino, wabonye ako gakino. None njye kujya, ngiye kugira ute? Urabona, oya si oya, humura, sindabijya, humura, sindabijya, ni ugukina gusa. Urabona kugira ngize ute? Bino byo bita gukoramo, sibyo? Gukoramo. Gutya ni kangahe? Ni rimwe, sibyo? Bino mbe mbishyize hera ngwereke kabiri, mbe mbishyize hera, mbe mbishyize mu nka kuri kabiri, sibyo? Urabona gutya ni kangahe? Ni kabiri, sibyo? Gutya ni kabiri, ngamo duke wava bahita ubimara. Dore noneho, urumva, ndeka nkwereke, sinakwereke se kariya kantu ndako karyoshye kandi icyo keresha urajya uriyigisha. Reka ngoreme. Turajya muri sare, siko kanandurura. Reka reka, abantu bagerageza mwabaye gute? Iyi kinyo yawe jewe wowe ndagutegurira ibiryo ukanga ukabihereza uyu muntu ngo ngabijye. Ariko mba ndi kumwigisha. Uri kumwigisha se ukamwigisha no kurya? Bakubwiye ngo umwigishe ibyo mu shuri. Ni ukumufata neza. Umenye ko umutaha yaratsinzwe, umutaha yaratsinzwe. Barambwiye ngo ugende namugaburira. Kare ndibanza nze mu gikoni. Kare ndibanza nze mu gikoni. Ntuzisonge ngo sinjye nivanga mu kazi kawe, twivanga mu kazi kanjye. Akazi kawe none nje akazi kanjye nako no kugira- Akazi kanjye niba mvuze Oya, nti niba umwana, sibyo? ntabwo Bavuga ati reka kwigisha ngaburire umwana, ari ibyawe. sibyo? Ugomba kundeka niba ari umwana ngabyuke ngamugaburira, sibyo? Ntuzi ko nza Ese ndego ndebere. Ese ibi bijya byose si wowe nabiriye koko? Mba mbete. Mu kanya se yaza ni y'Imana ndabivuga. Ndabivuga akazi kawe sako kwigisha. Sako kwigisha. Ni nyiko. Wajya uriga. Wavuye mu kahe karere? Wavuye mu kahe karere? Sibyo mwa? Reka Nyamasheke. Ibintu byo gukina, sibyo? Ntuzi katababaye katarize, si katarize mwanze kunguka. Wowe nari ukuntu wamubwiye. Namubwiye nyine ibintu byo kumwigisha. Yakubwiye ngo Kubwigisha. Yaguhaye Byo kumwigisha nakubwiye. Wariye ibiki? Mubaze ngo Wowe yaguhaye iki? Namubwiye ko ndamwigisha. Yaguhaye iki? Twari turi mu isomo turi kwiga, nzi ko nakubwiye twigire kwigira wowe sinzi ibyo sinzi ibyo urimo. Ubu uri mu gikoni, uri mu masafuriya, uri kwesa Ahubwo jewe ngenda mwigisha. Umukobwa agasire bari ora niyo ukimanga mu kazi k'umwana wa agasire usa naho Ugabanyije. uzawamira wakabye. Wabwira basizemo wakandawe. Wabwira basizemo amato. Twagira ni pakuno so mbega rugande. Kaya ndasi. Mwongi nawe ndi kwigisha ibintu byose ubu tuvuga tugenda shana genda ndaje shana. Namwe mba mwigisha kumva mwigisha.